Njye nitwa Sandrine Isheja Butera. Uriya mukobwa murebaga iki? Ntiwongere kumureba. Byari bisanzwe. Ntiwongere kumureba. Ese mu by'ukuri iri zina riri gusumba ayandi mazina yose yo ku isi, rikitirirwa n'ibyamamare bitandukanye, Ndi intare y'ingore. biri guterwa n'iki? Ese byavuye he? Ni ukubera iki iri zina riharawe? Iri zina nta rindi, umva uyu. Njye nitwa Sandrine Isheja Butera, ndi intare y'ingore, ndi intare y'ingore. Bana natwe muri iki kiganiro maze wiyumvire uko byatangiye n'uko byarangiye. Ashobora kuba yitwa izina bitewe na filimi yakinnyemo, kuko twamumenye cyane muri filimi nyarwanda zitandukanye zirimo Serwakira, Gira Amata, Mukadata, Intare y'Ingore n'izindi nyinshi cyane. By'akarusho yaje gukundwa cyane bitewe na filimi y'uruhererekane yitwa Seburikoko ya Graciani yica kuri Televiziyo Rwanda. Uyu mugore akenshi aho akina ari umugore w'amashagaga udakunda kuvugirwamo. Yakinnye muri filimi nyinshi zitandukanye, harimo ize ku giti cye ndetse n'izindi. Bitewe n'ubuhanga n'ubushobozi babonamo uyu mugore, bamukoresha muri filimi nyinshi. Ibi rero byagiye binamuhesha amahirwe yo kujya gukina filime no mu bindi bihugu bitandukanye, binamuhesha ibihembo byinshi bitandukanye. Yagiye abona ibihembo mu marushanwa agiye atandukanye kandi akomeye. Benshi rero baramutinye, abandi baramukunda kubera uburyo aba agaragara muri filimi. Mu gihe ari gukina filimi nyine bazi ko uko akina ari nako ari. Abantu benshi bagiye bakunda izi filime bagiye babona ko uyu mugore uko akina ashobora kuba ari nako ateye mu buzima busanzwe. Benshi baramutinya, abandi baramukunda. Aha twavuga nka filimi yakinnyemo zirimo Intare y'Ingore, Ikigeragezo cy'Ubuzima, Umubyeyi Gito ndetse n'izindi. Akenshi muri izi filimi yakinaga ari umuntu w'umunyamahane. Ibyo rero bigatuma benshi babihuza n'uko yaba ateye mu buzima busanzwe, bityo bakagira bati: "Izina ni ryo muntu, iyi niyo rwose." Iyo bavugaga gutyo babaga bashaka kuvuga ko uyu mugore ashobora kuba ateye nk'intare ndetse no mu buzima busanzwe, maze izina riramuhama, riramufata rwose, bakarushaho kumutinya ndetse no kumufata nk'umuntu mubi mu buzima busanzwe. Uyu mugore yavuze ko abamutinya ari abatazi ibya sinema, ari abatarasobanukirwa iby'uru ruganda rwa sinema nyine. Uyu mugore abenshi bagiye bamubaza ku myitwarire ye n'uko agaragara muri filimi, ariko umva uko yabasobanuriye. Yarababwiye ati: "Burya iyo ushaka kuba umukinnyi mwiza wa filimi ugomba kugaragara mu ishusho y'uwo ushaka kwerekana koko, ukikura mu isura yawe, ukishyira mu mwanya uwanditse iyo filime yagushyizemo, ukagerageza gusa n'uwo muntu, ukareka kuba wowe. Nguwo umukinnyi mwiza wa filime ku giti cyanjye." Yarongeye ati: "Rwose ubusanzwe ntabwo ndi umugore mubi, si ndi umugore gito, si ndi umubyeyi gito. Ndubatse, ndi umubyeyi w'abana batatu. Ikindi kandi ntanga uburere bukwiye. Gusa muri rubanda ntibigeze bampa agahenge, banyitaga amazina menshi mabi agiye atandukanye." Uyu mugore yagiye yumvikana bamwita intare ndetse n'andi mazina mabi. Byose babimwitaga ntawumuzi, ahubwo babimwitaga bagendeye no ku mico ye ukagaragara muri sinema. Muri iki kiganiro turagaruka ku buzima n'amateka byaranze uyu mubyeyi w'umunyabigwi. Nubwo abenshi mu bamukurikira batagiye bamwiyumvamo, abenshi baramwanze bitewe n'uburyo agaragara muri sinema. Muri iki kiganiro kandi turakubwira urugendo rwe kuva yatangira sinema uko rwagenze kugeza kuri uyu munsi wa none. Ese uyu mugore w'ikimenwa na bose ni muntu ki? Ese nyuma ya sinema mu buzima busanzwe yaba abaye hati? Ese uretse gukina filime ubundi ni iki kindi uyu mugore akora? Hano wageze ni kuri Smart Maker TV Show. Kora subscribe kugira ngo ujye ukomeza kubana natwe mu biganiro bitandukanye tugutegurira umunsi ku munsi. Njye wumva ndi Smart Maker, ikaze mu kiganiro. Ubundi ubusanzwe amazina ye yiswe n'ababyeyi ni Uwamahoro Antoinette, wamenyekanye ku mazina menshi agiye atandukanye arimo nka Speransia, Intare y'Ingore n'andi menshi cyane. Uyu yabonye izuba mu Kuboza ku itariki ya 25 umwaka w'1979, avukira mu mujyi wa Kigali. Uyu mubyeyi Intare y'Ingore aho yavukiye hatandukanye cyane n'aho ababyeyi be bavukiye. Yavukiye i Kigali. Ariko siho ababyeyi be bavukiye, kuko se umubyara avuka i Bushi mu karere ka Rusizi mu ntara y'Iburengerazuba, naho mama we avuka mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda. Siperansiya cyangwa Intare y'Ingore ni imfura mu muryango w'abana barindwi. Arubatse, afite umugabo umwe n'abana batatu, abahungu babiri ndetse n'umukobwa umwe. Nyuma y'aba bana batatu hiyongeraho n'abuzukuru batatu. Siperansiya kuri ubu atuye mu karere ka Kamonyi ahazwi nko ku Ruyenzi. Iyi karitsiye mwese murayizi, ni karitsiye ituwe cyane. Uyu mubyeyi avuga ko atigeze agira amahirwe yo kwiga kaminuza, ngo yarangije ayisumbuye gusa. Siperansiya aya mashuri yisumbuye yayize mu kigo cya Islamique de Kigali hazwi nko kwa Kadafi. Nyuma yaho rero yahise ajya gukomeza kwiga ibijyanye no gutunganya amashusho. Siperansiya agisoza kwiga ibi yahise ajya gushinga inzu ye y'ibijyanye no gutunganya amashusho, imwe abenshi bamenyereye nka studio, ayita Studio de Paradiso. Icyo gihe yatunganyaga amashusho y'ubukwe ndetse n'ibindi birori bitandukanye. Ntabwo yatunganyaga amashusho ya sinema, oya. Esperansiya yatunganyaga amashusho y'ubukwe ndetse n'abandi bafite ibirori bitandukanye bakamwiyambaza. Gusa nyuma ngo byaje kurangira agize ikindi gitekerezo cyo gukina no gutunganya filime, biturutse kuri filime yitwa Ikigeragezo cy'Ubuzima, kuko n'ubundi yari asanzwe yandika akanakina amakinamico. Ngo byaramworoheye rero guhita atangira ibya sinema. Siperansiya cyangwa se Intare y'Ingore ngo yatangiye kwiyumvamo ko azaba umukinnyi ukomeye muri filime akiri umwana muto cyane, byatewe n'abakinnyi yakundaga kureba muri filimi, harimo nka Jackie Chan. Uyu ni Umushinwa wakinnye filime zakanyujijeho mu bihe byahise, ndetse yakundaga kureba n'abandi bakinnyi batandukanye. Mu mwaka w'1996 nibwo uyu mubyeyi yatangiye kwandika filime ye bwite, ayita Umubyeyi Gito. Ngaha aho Siperansiya yatangiye gukandagiza ikirenge cye mu bijyanye na sinema, atangira gukandagiza ikirenge cye ku byo yari yararose kera, ku byo yari yaratekereje kera ko azaba umukinnyi ukomeye. Mu mwaka w'2000 yabanje gufatanya na bagenzi be bashinga itsinda ryo gukina amafilimi mu Rwanda, baryita Happiness Game Film. Ibi rero yaje kubihuza n'impano ye yari afite yo gutunganya amashusho, ubuhanga yari asanganywe bwo gutunganya amashusho, atangira kujya afasha bagenzi be gukina filime ndetse no kuzitunganya. Iryo tsinda rigakina filime, nyuma Siperansiya agatunganya amashusho, yamara gutunganya amashusho bakayageza ku bo agenewe, twese tukayareba. Ngaho twamumenyeye. Iyi filime akaba ari nayo yamufunguriye inzira yo gukomeza gukina no kwandika filime nyarwanda zagiye zikundwa cyane mu bihe by'ahahise. Aha twavuga nk'Inkomoko y'Umuruho, Ishyari n'Ishyano, Igihano cy'Ikinyoma, Ay'Ubusa ndetse n'izindi. Yanditse ndetse anakina muri filimi nyinshi, mwe murabindusha. Nyuma rero yo gukina muri izi filime ze, abantu bagiye bamubonamo ubuhanga butandukanye, ubuhanga butangaje n'impano idasanzwe, batangira no kumutumira mu zindi filime. Bamutumiye muri filime zitandukanye nka Samantha, Intare y'Ingore, Mukadata, Gira Amata, Seburikoko ndetse n'izindi zitandukanye. Siperansiya ubwo yabazwaga niba nta bamutinya kubera filime zitandukanye yagiye agaragaramo afite ubugome bw'indengakamere, afite umushiha, agaragara nk'intare rwose, abanyamakuru baramubajije bati: "Ese ntabagutinya kubera uburyo ugaragara?" Yaragize ati: "Hari abantinya cyane kandi barananyikanga cyane. Iyo nyuze ku bantu numva banganiraho, bafite ubwoba bw'uko mbegera. Ibyo nabyo bituma mbona yuko bamfitiye ubwoba." Ariko yongeraho aya magambo akomeye, yaragize ati: "Nk'uko ujya ku murimo ukiyemeza kugerayo, ukiyemeza ingaruka zose ziri buwuturukemo, ugatangira umurimo ukawukora, niko nanjye niyemeje ibi bintu, nabigiyemo mbizi. Abambona barantinya koko, ariko se mbigire nte? Ibi bintu nabigiyemo mbikunze kandi niko bikorwa. Bazabimenyera nubwo abantu benshi bantinya, bakantinyira gukina ibintu bibi, bakantinyira uko ngaragara muri sinema. Ntabwo ariko nteye." Njye ndabikina, ntacyo bintwaye, gusa siko njye ndi mu buzima busanzwe. Ndi umubyeyi kandi ndubatse rwose. Mu busanzwe ntabwo ndi umugome, ndubatse kandi ntanga uburere bukwiye mu bana banjye. Njya gukina filime ndabanza nkicaza umuryango, yaba umugabo ndetse n'abana banjye, nkababwira ibyo ngiye gukina muri iyo filime, tukabiganiraho kugira ngo filime itazasohoka bakazabona ndimo ndagaragara nabi, ariko njya kubikina babizi. Nguko uko mbikora. Mu muryango ntawe untinya, abantinya ni abatarasobanukirwa sinema icyo ari cyo, abantinya ni abatanzi, abatarasobanukirwa ibya sinema. Uyu mugore kandi yavuze ko gukina filime uri umuntu w'igitinyiro biterwa na role baba baguhaye, biba byatewe n'umuntu wayanditse, akareba akavuga ati uyu yabishobora, akabiguha. Iyo ugiye kubikina rero wiyambura uwo uri we, ugahinduka wa wundi kuko bakwanditsemo, ukabikina. Nguko uko bakina filime. Ibintu byose ni ukwiga. Njye nka Speransia rero, iyo njya gukina ndabanza nkitandukanya nanjye ubwanjye, maze ngakurikiza icyo banyanditseho nkaba icyo. Abajijwe niba ibi bitamubangamira, Speransia yaragize ati: "Ibyo rwose nta kimbangamira na kimwe, gusa ikimbera imbogamizi ni ukubona ibikoresho abakinnyi byose bari bukoreshe mu gukina iyo filime, naho ubundi uko ngaragara nuko ababireba bazabibona, nta na kimwe bimbangamiraho." Speransia niko guhita abaza umunyamakuru ati: "Ese ubundi wowe iyo undeba muri sinema ubona ntariyo?" Umunyamakuru aragira ati: "Rwose." Nawe ati: "Ariko undeba muri filime?" Umunyamakuru ati: "Nibyo rwose." Speransia yarongeye ati: "Gusa hari ikimbabaza, uko undeba ukabona ndi intare, kuko baba banditse ko ngomba kuba intare, nguko nyine uko ngomba kugaragara muri filime." Yarongeye ati: "Nuko bamwe mu Banyarwanda batarasobanukirwa neza iby'uru ruganda rwa sinema, babisobanukiwe babona ko iyi nzira nayo igomba kubyara amafaranga, bakayibyaza amafaranga maze tugatera imbere." Speransia yasoje agira ati: "Ni ukuri rwose ibi birantunze." Speransia abajijwe n'itangazamakuru uko abona sinema nyarwanda cyangwa se filime nyarwanda aho zaba zimaze kugera ukurikije uko batangiye, Speransia yaragize ati: "Sinema nyarwanda zimaze kugera ku rugero rwiza rwo kwishimira, kuko tubitangira ntabwo twari tuzi ko bizagera aha. Ni ibintu bikomeye cyane kandi byo kwishimira." Uyu mubyeyi kandi ngaranenga cyane Abanyarwanda badakunda iby'iwabo, ugasanga bareba filime zo hanze aho kureba filime nyarwanda, abasaba kuzikunda ndetse no kuzireba kuko ni iby'iwabo. Speransia yongeye kunenga cyane abagifata sinema nyarwanda nka filime ziciriritse, aragira ati: "Filime nyarwanda zimaze kugera ku rugero rwiza ku buryo Abanyarwanda twagakwiye kuzikunda." Uretse gukina kandi filime, uyu mubyeyi ngo ni umuyobozi wa filime, director, umwanditsi wazo, ndetse akaba azi no kuzitunganya. Speransia agira inama abashaka gukina filime, yaragize ati: "Ibanga nta rindi, ni ukwirinda kwinjira mu mwuga ugamije kwamamara, ahubwo abashaka gukina filime nyarwanda bagakwiye kugira intego ndetse no gutanga ubutumwa muri izo filime no gukuza umwuga wa sinema nyarwanda, bityo tugahanga umurimo, tugatera imbere nk'Abanyarwanda." Uyu mubyeyi kandi ni umwe mu bafatiye runini sinema nyarwanda, cyane ko nawe ubwe hari filime yandika, akanazikinamo, akanazitunganya, arize ku giti cye, ize bwite. Ibi kandi byagiye binamuhesha amahirwe yo guhamagarwa mu mahanga akajya gukina sinema, ndetse abandi bakamuhamagara akajya kuzitunganya hanze y'u Rwanda. Speransia twaramumenye cyane muri filime zitandukanye. Ibihugu byo hanze byaramutumiye, harimo nka Tanzania, Kenya, Uganda, Uburundi ndetse n'ahandi hatandukanye. Aho yahamagarwaga hose akajya gukina muri filime nyine, Speransia yabatwaraga igikombe. Speransia yaragize ati: "Kugira ngo ubashe kugira amahirwe yo guhamagarwa gukina amafilime yo hanze y'igihugu biterwa n'uko ugomba gukina filime z'iwanyu, ukabanza ukagaragara ndetse ukigaragaza, ukagaragara mu mafilime menshi, abantu bakakumenya. Iyo babonye ubikina neza baraguhamagara." Uyu mubyeyi yagiye atwara ibihembo byinshi bitandukanye, haba ibitangwa na Movie Award hano mu Rwanda yarabitwaye hafi kubyiharira. Mu mahanga naho uwageragezaga kumutumira wese igikombe yarakimwamburaga maze akagitahana mu rwa Gasabo. Urugero, uyu mugore yatwaye ibikombe bitandukanye. Twavuga nko mu Rwanda yigeze gutwara igikombe cy'umugore mwiza witwaye neza muri sinema, atwara n'icya best producer ndetse n'ibindi byinshi. Ngayo nguko rero, tugiye kuvuga iby'intare y'ingore, tugiye kuvuga ibya Speransiya, ntabwo twabirangiza kuko uyu mugore ni umunyabigwi. Ngibyo bimwe mu bijyanye n'ubuzima n'amateka byaranze Antoinette cyangwa se Speransiya. Abenshi bamumenye nk'intare y'ingore. Va kuri ba bandi biyitirira iryo zina, mwaramukunze, ibyamamare byaramukunze, abantu basanzwe twaramukunze. Ariko se nawe ndebera nk'uyu yitwa Antoinette Niyongira, umva ugize ngo iki? Uyu mugore ibyereka tube tubisubikiye aha. Wakoze cyane kubana natwe kuri Smart Maker TV Show. Nawe utaha, Imana ikurinde.